ikaze uyu munsi tugiye kureba layers panel muri Photoshop cyangwa reka tukore workspace yacyo nshasha file new tukande ok ubungubu tufite urupapuro rwacyo cyangwa se background yacyo none katu shire muri landscape tugende kuri image image rotation tukande kuri option ya gatatu none tugiye gukoresha urupapuro rwacu muri landscape ushaka warureka muri portrait format ubungubu mu ma layers tufite background layer ariyo layer yonyine dufite niba utari kubona ma layers ushobora kugenda kuri window ugakanda kuri layers ku buryo layers zawe zagaragara ariko njyewe layers ziri checked niyo mpamvu ushobora kubona hano ma layers ubungubu background layer ugiye ukoresheje move tool nago wayimuvinga urabona barakubwira ngo nago washobora kumuvinga iyi layer kubera ko iri locked ok noneho ukanze kuri ngufuri then ukayimanura hano kuri delete wahita unlocking a layer nuvuga ngo ubungubu nkoresheje iyi move tool ya mbere nshobora kumuvinga ririya ibara ry'umweru none inyuma urabona ko hari tubox inyuma bivuze ko hano inyuma hari transparent tugende kuri edit to undoing undo move kuri background layer sasa tugiye kuzana iyindi layer ya kabiri mu ma layers tuagenda kuri tools tuagenda kuri rectangle tool wayihereza ibara ushaka njyewe ndakoresha umutuku noneho tukacreatinga iyindi layer none ubungubu tufite layer ebyiri background layer y'umweru na rectangle layer bivuze ko ama layers aba hari igihe waba ufite shape layer hari igihe waba ufite text layer hari igihe waba ufite adjustment layer effects layer paint layer n'andi ma layers atandukanye ubu ngubu dufite layers ebyiri tushaka twagenda kuri move tool hano hejuru ukamuvinga ya shape yawe ahantu ushaka tugiye kongera layer ya gatatu ushobora gukanda kuri type tool cyangwa se ukaza ahangaha hari create new layer ugacreatinga layer ucreatinze new layer ukaza hano kuri type tool cyangwa se text uyikanzeho rero ya bar yawe hejuru options bar ihita hinduka ukaselekishona ukuntu ushaka kwandika inyandiko ukaselekishona size ngiye gushyira kuri size nini na n'ibara ushaka gukoresha mu kwandika ukankoresha umuhondo ok noneho nkanzemo hano nshobora kwandika text layer ok nyemeze hano hejuru tugiye kongera size ya text yanjye ok ubungubu mfite layers eshatu hari background layer hakaba hari rectangle layer na text layer bivuze ko aya ma layers ari muri buri imwe igenda hejuru iyindi uri mu gukora ngiye gushyiraho sasa layer ya nyuma
Shaka kujenda hano kuli create new layer cyangwa se nkahita nkoresha ama shape sano ariko katukoreshe create new layer ugiye kuri create new layer ongaho wagenda ku ma shapes akanda cyane ka selectiona eclipse ubungubu kanze kuri shift na create na eclipse yanje nziza wenda nayo nihereze ibara ry'ubururu Jende kuli move to shire hano hagati. Bivuze ngo ile ya nakoze ya kane eri hejuru ya text layer. Noneho tuvuye kuri mu creating ama layers ikintu tugiye kureba twareba uburyo wa selectiona ama layers. Bivuze ko iyi move tool hano tushobora kuyifashisha mu gihe tushaka kuselectiona ama layer ngubu ngubu muri layers hano na eclipse niyo eri active nukuvuga ngo niyo nashobora kumuvinga igihe nshaka kumuvinga rectangle iyi y'umutuku ndabona nago byakunda bisaba ko nakanda kuri rectangle layer nkashobora kuyimuvinga ahantu nshaka nge nakanze kuri text layer naba nayo nshobora kuyimuvinga ahantu nshaka nuvuga ngo selection ama layers hano muri work yawe ugomba kumekinga sure ko wa sessione layer ushaka ukayimuvinga ikindi kintu tugiye kureba ni auto select hari gihe ubushaka ko kwita ukanda kuri layer hano ikayitiba active bivuze ko wakanda hano kuri auto select ukayicekinga aho ngaho igihe ukanze hano ku mutuku kuri iyi layer yayitiba active ukanze kuri iyi eclipse yayitiba active ukanze kuri iyi text nayo yayitiba active so niko kamaro ka auto select hano hejuru muri options bar ikindi tugiye kureba hano mu ma layers ni uburyo wa arranging aya ma layers arranging ama layers tutara arranging tubanze tu ya renaming ku buryo wamenya ni iyihe layer eri imbere ni iyihe eri inyuma kuyu renaming shora kukanda kuri layer wendi iri hejuru eclipse ka double clickinga kayita wenda shora kuyita wenda blue cyangwa se circle yingi text layer tuvuge kayita ngo text kayishira ho izina yingi rectangle ndo kashira ho wenda rectangle red tuvuga ngo iyi hano ya nyuma kayita background nuvuga ya malaya yawe ushobora kugenda oyahereza amazina tuvuye mu ku renaming ama layers twareba uburyo ushobora ku arranging ama layers bivuze ko nk'ubu ngubu niba text yanjye ntarimo kuyibona bivuze ko eri hasi ya circle layer na bashobora kuterura iyi text layer nkayizana hejuru ya circle ubu ngubu iriya text layer ibigaragara neza ikindi iyi rectangle nayo nshaka kuyizana hejuru igaragare hagati ya text na circle nayikandaho nkayizana ayishyira hagati iyi circle nuvuga ngo ushobora guterura layer ukayishyira ahantu ushaka ukayaorganize ariko utaraterura cyangwa se utaramuvinga layer ariyo yose ugomba kumenya ko wa turning off and on layer ukamenya layer ugiye ku selectiona ni iyihe hano
eye icon cyangwa se layer visibility kuburyo ushobora kukanda kuri iri risho ka rikanzeho itumenya layer yikuraho cyangwa se oyi shiraho no kuvuga ngo hano tumenya layers ndivuga ngo butungo tose ntutanize off na layer bandi kubona ariko ushobora kutusubizaho ahitamenya aya ma layers ikindi ibi ngibi byagufasha guhiding ama layers kuburyo ushaka gukora kuri layer imwe waba ayandi wayakuraho ariko ukanze out kuri keyboard ugakanda kuri layer imwe wenda isako ni kuvuga ngo niyo yayitigaragara ayandi yose aka kabo yakuyeho so out wayifashisha ku kukanda kuri layer ariyo yose wenda nkanze kuri alt akanda kuri text layer uvuga ngo text layer niyo iri active niyo ndi kubona and my layers mba nyakuyo tuvuye kuri cyo ngicyo sasa rero ikindi kintu twareba ni unlocking layers kugufunga ama layers ngi layer igihe utashaka ko ya movinga text layer ushaka kwanda kuri I padlock uvuga ngo layer wa unlock wa lockinze urabona nk'ubu ngubu text layer nago ushobora kuyimovinga kubera ko hano barambwira ngo eri locked ft ingufuri igihe ft ingufuri biba bivuze ko noneho ushobora kuyi unlockinga nibo ushaka kuyikoresha kuyi unlocking rero ushobora gukanda hano hejuru cyangwa se katongere tuyifunge cyangwa se ugakanda kuri iyi ngufuri ukayimanura ukayishyira kuri delete ku buryo none ya ngufuri yawe yahita iva so ni ukuvuga ngo ushobora gufunga layer ikindi kintu rero twareba ni kudelitinga ama layers ushaka kudelitinga layer wayifata ukayimanura hano kuri hasi hano ukayijyana kuri delete ukayirekura tugiye kwigarura control z cyangwa se ushobora gu right clicking gutya kuri mouse ukayitugenda kuri delete layer uvuga ngo bakubaza se ushaka kudelete ya text layer ukakanda yes ya layer yawe ikahita igenda control z kudelete ama layers menshi wakanda wa selection layer imwe yonyine ukagenda ukakanda control ukagenda selecting n'andi ma layers ushaka ukayamanura hasi kuri delete ya ma layer yawe yose kaba waye deletings control z nanone nyagarure mvuga na nubu buryo shora right clicking aho kazana uka deleting ama layers ikindi kintu tugiye kureba ni grouping layers shora gukanda kuri layer imwe akanda control a selectiona n'indi layer ushaka kudelitinga ku groupinga right clickinga kagenda kuri merge layers za layers kaba ziri hamwe cyangwa se ukakanda kuri control g za layers kaba ziri grouped double clickinze wahita za layer ushobora kuzihereza izina ni ukuvuga ngo ubungubu mfite group 1 ariko ukanze hano off on and off uvuga ngo ya group yacu ifite iriya circle na text ni grouping ubundi buryo wa groupinga ushobora gukanda kuri iyo layer ushaka ukaza hano kuri ukaza hano hasi uka creating a group oyi creatinze ukagenda of selection yama layers ushaka ukagenda uyashyira muri iyo group ni ukuvuga ngo aya ma layers
na section yose ali muri yo group 1 kanze hano on and off za layer zaita ziva nkuvuga ngo zino layer zose nazishize muri iyi group rero hari gihe obofite ama group menshi shiraku kuyahereza ama colors wenda iyingi group kaba eri orange igihe wabo ufite ama group menshi katukopinge iyi group ya kabiri shira kuyihereza icyatsi ku buryo wabo ufite ama groups ari mu mabara atandukanye murakoze cyane nibyo ngibyo by'ingenzi twareba mu muri layers tugiye kuba tukoresha cyane mu gihe turi mu gukora ama project yacu tuzagenda tusobanukira cyane cyane aya ma layers kuno akora mu yandi ma videos tugiye kuba dukora murakoze cyane gukurikira kandi turabasaba ko mwakora subscribe.